uragenda rwose bibateza ikihe kibazo kibazo nuko nyine babana bari muri corona badashobora gufata ibitabo ngo bige ibisambo nibyo gusa kandi kindi kibabaje nuko umudugu dafata ibisambo byagera yiriya bakabirekura akarere ka Bugesera ni kamwe mu turere tugenda turushaho guturwa uko bwije nuko bukeye ari nako iterambere rigenda rushaho kwiyongera gusa bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Kabeza ndetse n'uwakera mu murenge wa Ntarama bo bararira yo kwarika ngo bitewe n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'ibisambo bidahwema kugenda bibaraza rwa ntambi ngahani n'ibituruka ku kuba umuriro wa rege mu masaha y'isambiri z'umugoroba ugenda mu buryo butunguranye bimwe mu bikoresho bikatwikwa n'uyu muriro w'amashanyarazi ngo kubera yuko ari n'igihe wongera ukagaruka mu buryo butunguranye ngo kandi iki kibazo kikaba kimaze igihe gisaga amezi atatu rege itari yagira ikibabwira kugitera iki kibazo w'amashanyarazi uraza ukabura kimaze igihe kandi ntabwo babitumenyesha ngo umuriro barimo kusana umuyoboro uyu nuyu reka da tubona umuriro uvaho gusa ukagenda ukagaruka ngo buri gihe sambiri z'ijoro umuriro ubugiye uragenda rwose bibateza ikihe kibazo ikibazo nuko nyine babana bari muri corona badashobora gufata ibitabo ngo bige ibisambo nibyo gusa kandi kindi kibabaje nuko umudugu dafata ibisambo byagera yiriya bakabirekura iriya ku murenge sosi twari polisi barafata ibisambo mu minsi ibiri itatu ukabona biragarutse kandi dutanga amafaranga y'umutekano ntabanga gutanga amafaranga y'umutekano ariko ikibazo ni uko biba abantu w'umudugudu yabafata yabageza ku kagari ukabona baragarutse icyo dusaba ni uko igisambo cyajya gifatwa kigatwarwa mu mategeko kigahanwa ariko ntabwo ari igisambo kugaruka kandi mu baturage ni umudugudu udashobora guhura n'ikibazo kubera yuko aragaruka akamwigamba ngo shanguzi yuko bandekuye ubwira uti umuyobozi ngo bakurekuye kuko umuriro wo nyine sinzi wandi ikibazo cyo muri rega ikibazo kirimo umutekano nyine dutanga irondo uko bisabwa tuba tuzi ko dufite nyine abanyerondo ariko nyine ntibagera hose rero nyine birasaba ko buri muntu wese ku rugo rwe bimusaba kuba amaso kuko ntabwo wabona umuzamu uzahagara kuri buri rugo kandi ni mu gihe rero ibisambo bibaho inzara imeze nabi inzara rwose iriho niba umuntu barafunze amezi angahe kubera ikibazo cya corona buntu mwese twafite akabasha kwirwanaho udafite icyo arya nyine arajya kwirwanaho nyine ubwo birasaba kuba amaso muri ubwo buryo kuri izi mpungenge zigaragazwa n'aba baturage batuye muri iyi midugudu ibiri uwa Kabeza ndetse n'uwa Cyeru twavuganye na Alexis Mudasingwa umuyobozi wa rege muri aka karere ka Bugesera avuga ko impamvu z'ibi ngo ari ikibazo cy'umuriro muke kandi ubwiyongere bw'abaturage bawukeneye bugenda burushaho kwiyongera abamara impungenge muri ubu buryo ni ukuvuga ngo Bugesera ni igice kirimo guturwa cyane kandi igice cyari icyaro cyahindutse umujyi kandi urakura buri munsi rero ko uko umujyi ukura ari nako ibikorwa remezo bikura uko uko kwiyongera kurimo ubaho hari igihe ko kwiyongera uzamu ukagera aho birenze ibikorwa remezo byo nko mu mashanyarazi cyane ikibazo cyo isaha ya saa mbere abantu bose baba bakeneye amashanyarazi ubwo se abantu bose bacaniye ni ukuvuga ngo abari nka kure ya taransifoma umuriro wa mukeya ari nabyo bituma habaho iryo bura ry'umuriro buri gihe saa mbiri icyo bisaba ni uko hazabaho gukurura rimwe tugashyiraho n'indi taransifoma nibyo bizakemura icyo kibazo cyo kuvuga ngo ibisambo biziyongera icyo ntacyo nakivugaho numva ko hakazwa amarondo ndumva ntacyo narenza aho ngaho kuri icyo kibazo cy'ibura ry'umuriro kwa hato na hato muri ako gace hari igihe runaka mwakwizeza abaturage ko iki kibazo kizaba cyamaze kuvugutirwa umuti icyo kibazo kuva kimenyekanye ni ikibazo gikeneye amafaranga kandi hari amafaranga asohokamo cyangwa se agenerwa ibibazo ukurikije n'uko bingana mu gihugu hose ntabwo ari ukuvuga ngo ni kera honyine hariho ni n'izindi ngamba uyu munsi mvuze ngo icyumweru kimwe cyangwa ukwezi kuri kimwe gikemu kandi ntari budeside ku bijyanye n'ingingo y'imari ubwo se naba mbese cyangwa se na bageti y'ikigo ubwo navuga ngo reka twihe gukurikirana icyo kibazo wenda nka nyuma
igihe runaka kitarambiranye icyo gihe nibwo twaba twabonye umurongo uko y'uburyo icyo kibazo cyaba cyakemutse cyangwa se tugatanga igihe kizakemukira ariko uyu munsi nkubwiye ngo ejo kizakemuka ntabasa nkubeshye kubera ko ikirahabwa umurongo n'amafaranga agomba kugikemura ariko byanze bikunze iyo kimenyekana kirakemura naho ku kibazo cy'ibikoresho byangizwa n'uyu muriro w'amashanyarazi ngo hari ikitegeko riteganya akagira icyo asaba aba baturage bagaragaza izi impungenge ibikoresho byangirika REG ni ikigo kizwi uwagira ikibazo cyose kijyanye n'umuriro yakwegera REG byakwemezwa neza kuko icyo gikoresho cyahiye cyangwa cyagize ikibazo ku bw'amashanyarazi REG ifite ubushobozi bwo kuba yahakwishyurwa ibyangiritswe kuko REG ni ikigo gisobanutse kandi gifite ubwishingizi iyo hari cyangijwe n'amashanyarazi bw'ubwishingizi burakiriho ikibazo cy'ibura ry'umuriro ntabwo kigaragaye muri aka gace gusa kuko ari ikibazo kikunda kugaragazwa n'abaturage ariko ugasanga ubuyobozi ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu z'umuriro w'amashanyarazi REG nta gisubizo batanga ku bijyanye n'igitera iki kibazo ari nacyo gituma abaturage bavuga ko nimba ubuyobozi budashaka gusobanura iby'iki kibazo inzego zibareberera zakagombye kubabariza ngo kubera yuko ikibazo cy'imikorere bita mibi ikunze kugaragara muri iki kigo atari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru BTN TV mu karere ka Bugesera ndindahiro Valence Papi.